Bon, ikibazo ni cyiza cyane, abantu benshi barakimbajije, ndakeka ari ahangaha njye kugisubiriza neza cyane. Sasa umuntu twari dufitanye gahunda, umu vixen wari kujya muri video, ntabwo yahabonetse tu. Umuntu arabyuka afite gahunda yo kuza muri video, ibintu byose biri tayari, ukamubura. Twaramubuze uwo muntu ari kujya muri video kandi dufitanye gahunda. Tubona birakomeye cyane. Sinzi ukuntu narebye mu bajene bari bari aho ngaho, mbona Juno niwe usa neza. Juno yari yaje yoza, asa neza kabisa, ari umuhungu mwiza. Ndamubwira ati: "Ok, ngwino nguhe ikiraka cya mbere, tujyane muri video, utangire akandi kazi ku ruhande." Ya, ni muri ubwo buryo Juno yaje muri video yanjye, ariko.